gukoresha social media kabisa ni ukwitondera ibintu nk'ibi ngibi. Mbahaye ikaze cyane kuri channel yacu, niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel yacu, nishimiye kukugira uyu munsi. Uyu munsi rero ntabwo usanzwe, kuko ndabanza nshimire cyane abantu bose basubscribinze kuri channel yacu. Mwarakoze cyane cyane, mbikuye ku mutima ndabashimiye, kandi mbabwira yuko ibyiza biri imbere cyane. Inkuru tugiye kuvugaho uyu munsi rero ni iy'umusore, umusore ukiri mutoya cyane. Umusore navuga ko nibwo ari gutangira kwiga gukunda, nubwo yagiyeho hejuru gatoya, ariko ni experience yaratangiye yo kwiga gukunda, yumva yuko koko urukundo rumurimo. Uyu musore rero ni umusore ukiri mutoya cyane, akaba atuye hanze y'u Rwanda, akaba atuye mu bihugu bituranye n'u Rwanda. Yanyandikiye ambwira ati: "Natasha, ndababaye cyane nk'uko muhora mudufasha kuri YouTube, muduha ibitekerezo bitandukanye. Nanjye ndagira ngo umfashe iki gitekerezo cyanjye, abantu bagire icyo bamfashaho." Yagize ati: "Nakundanye n'umukobwa, ubu tumaranye amezi 5 dukundana. Uyu mukobwa rero twaje guhurira nawe kuri Facebook, tuba inshuti, kimwe na bya bindi mubona bohereza friend request ukayakira, ubundi ukaba inshuti n'umuntu akenshi mutaba muziranye. So barakundana, umuhungu asaba umukobwa ko bakundana, umukobwa nawe ntiyatinda aramwemerera ati: "Mu by'ukuri ndabona nanjye nkwishimiye gukundana, ndi tayari." Umukobwa rero aba akundanye n'umuhungu. Ubungubu rero hashize amezi 5 gusa bari mu rukundo. Urukundo rwabo rwari rugeze ahantu hashyushye cyane, ku buryo umuhungu yifuza cyane gufata inzira akajya mu Rwanda kugira ngo abonane n'umukobwa. Ariko hari ikibazo gikomeye cyane, ikibazo kidindiza umuhungu kugira ngo amenye yuko koko uwo mukobwa ibyo amubwira ko ibyo avuga ari ukuri. Umuhungu rero afite kondisiyo umukobwa yamushyizeho. Umukobwa yabwiye umuhungu yuko atagomba guhamagara telefone ye ari mu rugo cyangwa se muri weekend, ibihe bisanzwe, kubera yuko iwabo batemerera umukobwa yuko avugana n'uwo muhungu. Muti ese ni iki cyihishe inyuma y'ibyo ngibyo? So umuhungu avuka ku Munyarwanda ndetse n'umunyamahanga. Uwo muhungu rero akaba afite ikibazo yuko umukobwa ari kumwanga kubera yuko atari umunyarwanda wuzuye 100%. Umukobwa rero akabyitirira yuko umuryango uwo akomokamo nibo bari kumushyiramo umwuka mubi, bamubwira yuko badakeneye yuko bakundana kubera yuko badahuje ubwoko. Umukobwa rero nawe akamuha kondisiyo ngizo ngizo nababwiye yuko batagomba kuvugana kuri telefone. So amezi 5 yose ararangiye, umuhungu atabasha kuvugana n'umukobwa kuri telefone, like kuri WhatsApp ntago bashobora kuvugana, kuko umukobwa aramubwira ati ntago yakoresha WhatsApp, kuko iyo iwabo bafashe telefone bagasanga ari kuganira n'uwo muhungu bamumerera nabi cyane. Hari ikintu cyihishe inyuma y'ibi ngibi. Umukobwa ahoza umuhungu ku nkeke buri munsi amubwira yuko amwohereza amafaranga. Umuhungu yambwiye yuko banki ye nta kintu na kimwe gisigayemo kubera uwo mukobwa. Umukobwa niwe usigaye ufata amafaranga buri mushahara uko usohotse. Umukobwa aba abazi n'umunsi umuhungu arabonera amafaranga ye, so akaohereza umukobwa. So muri ayo mezi 5 umuhungu ahora yohereza amafaranga buri munsi ku mukobwa, ariko umukobwa akamuha kondisiyo yuko bidashoboka yuko babana, ariko akagumya amwaka amafaranga ye buri munsi. So umuhungu yataye umutwe rero, ntazi ibyo ari byo, kandi ari mu rukundo nyarwo, yumva yishimiye umukobwa nubwo batari babonana n'umunsi n'umwe. So mwakabyaramwe, mugire inama uwo musore, namugira inama ku giti cyanjye, ariko akeneye yuko namwe mumufasha mukamugira inama. Ese murabibona gute uyu mwana w'umukobwa bagumye bakundane batari banabonana n'umunsi n'umwe? Umukobwa ari mu Rwanda, umuhungu ari mu mahanga hafi y'u Rwanda, ariko nta n'umunsi n'umwe bari babonana. Murakoze cyane, nizere yuko hari ibitekerezo byanyu bifatika muraza kugira inama uyu muhungu ndetse n'abandi bose bafite ikibazo cyo gukundana kuri social media n'abantu bataziranye nabo. Nizere yuko ibitekerezo byanyu hari icyo birabafashaho. Murakoze cyane, niyo nkuru nari mbafitiye uyu munsi, kandi nizere yuko muramuha ibitekerezo
ibitekerezo bimwubaka mu mubyire icyo agomba gukora hamwe n'uwo mukobwa we. Nubwo avuga yuko aracyamukunda ariko ntazi aho birangirira. Alright, so ndarindiriye icyo muramubwira, nzabashimira cyane nimbona nk'umusubije. Murakoze cyane, Imana ibarinde aho muri hose, nawe utaha. Bye bye.